ወደ ሚስትና ዳይሽ ሃሌሉያ ሃሌሉያ አሜን ሐዋፉዘን ወሊፉ ጋር ከባ ካድ ያተጀ ከቢካ ግራጉቴ ይጋኩም ይማልሽ አሜን አዝንዋ ኢምሂንዱ ካንሂቦኒክ ariko dushimye Yesu yukwiya duhamagaye tukagera imbere ye tugahinduka ibyaremwe bisha ibyatsera biba bishize tukinjira mu bundi bwiza burutubundi bwiza uyu Esteri yarabyanditse arabihamya kuko kuri uyu munsi itegeko n'iteka by'umwami byari bishohojwe kugira ngo abanzi b'abayuda babagireho ububasha ariko abayuda kuko basenga imana ikora ibirenze abayuda kuko basenga imana ikora iby'amashuri atakora kubera ko abayuda iyo basenze ibyananiwe mu isi ijuru rirabishoboye baravuga ngo tuzi neza ko uyu munsi bavuze yuko baratugiraho ububasha ariko tuzaho tujya twerekeza twahagera imana ikagira ibintu ihindura munyemereye tuvuge cyane ngo amena barangije bajya ku musozi witwa amasengesho umukozi w'imana w'umuririmbyi witwa Israel Mbonyi ubutumwe munsi nibwo imana yampaye ngira ngo mumugezeho mu izina rya Yesu ubu rero nayo ndimo nsenga imana inyereka ubutumwa ngomba kumushyikiriza aho yaba ari hose ndetse n'uwaba umuzi rero Israel Mbonyi ngo ava muri kuverikire uwiteka yaramushyizemo ava muri kuverikire kuverikire ni nk'ubwihisho cyangwa igifuniko numbangira kugira gute gukezanya nabo ngo baracyeza kugeza ubwo yananiwe noneho ngo aragenda bamushyira ahantu bamaje kumushyira ahantu nabonye bamwambura ikintu cy'ambere nabonye bamwambura bamwambuye inkweto inkweto mbora bazimukuyemo asigara yambaye ibirenge icyakabiri nabonye bamukuramo nabonye bamukuramo ingofero ingofero bayimukuramo mbona asigaranye umutwe kandi nabonaga icyo gihe yari yambaye ingofero ikintu cya gatatu bamukuyemo rineti nazo mbona bazimukuyemo mbese bamwa nta muntu wo muri ribu yigeze ampamagara bo nta n'icyaha nzi cyagomba kunjyana muri ribu ko buriya ribu guhamagara igiye kukubaza ibyaha wakoze ko zari ya mbere nakoze no kuvuga ndi mu maranga mutima menshi kuko nakomeje gusoma makuru insengero 140 mu karere kanaka 330 muri kanaka noneho buryo uri umupastori ukunda imana ukorera imana ukumva bafunze urusengero ushobora kuzamura amaranga mutima ukabyegereza umutima nkuko abajene basigaye bavuga iyo ndakaye cyangwa iyo mbabaye mbese ibintu nabyegereje umutima nkoresha amagambo aremereye kandi nzi kuyatoranya nk'umwanditsi ha rero natoranyije amagambo aremereye pe aremereye nk'inyundo umuntu ujya kwica isaza agatwara imbunda umuntu ujya kwica umubu agakubita inyundo umuntu wakoresheje igitugu cy'itegeko umuntu nakoresha amagambo menshi aremereye agera nko kuri atandatu ariyo yo nasubiye inyuma ndabona ariko aya ngaya yomba ndi pose ntabwo ariyo mba narakoresheje so ibyo ndabyemera n'undi wese wambaza ubu rero ndabizi bamwaraza kubyumva bavuga ati bamuhamagaye oya hari ubwo abantu bavuga ngo buriya bamuteye ubwoba ngo nukugira ngo rwose ndarahira imana nkorera ntabwo nigeze mpamagarwa muri ribu sinigeze njyayo buriya hari abantu baba tele evangeliste bagenda mu ndege zabo prive mu mafaranga y'abantu bohereza ku kuri konte zabo ngo babasengeye bakohereza amafaranga ibyo rero ntuzigere ubuza abantu kubikora ntabwo byoroshye kubuza abantu kubikora hari abajya bavuga ngo ari mvugo yadutse ubu ngo irondo ryivanze n'ibisambo ntagiye bitivanze ariko kuva kera kose na ba Pawulo bandika irondo ryari rivanze n'ibisambo tuzabitandukanya bimaze kwira rero no mu gihe cya Yesu yari abizi yuko irondo rizivanga n'ibisambo so nta nta gishya kirimo urampita urungusengere imana izagwira oya nkubwiza kuri Theo
jewe rwose iriya nubona no muri byo gufunga insengero jewe ubundi hari imyigishirize twagombye gushyiraho n'abantu bashinzwe intelligence bakayikuraho bene iyo myigishirize imyigishirize izana amacakubiri imyigishirize inyunyuza abantu by the way mu bintu banditse bafungiye insengero nibyo birimo bigaragara nkubwire oya buriya nubwo nubwo bisabwa kumba pastori agomba kuba yarize teoloji narihebye kubera ko nayicaye ndavuga ko abantu ko biga teoloji bakarangiza badafite amahame y'imiyoborere iganisha ku gukura kw'itorero rigira umumaro kuko teoloji turimo kwigisha abapastori yafunze insengero zo mu Burayi kuzira insengero zose ubona zafunze mu Burayi zayoborwaga n'abapastori bafite diplome hanyuma turagenda duterura ibyo byinshi insengero ziwabo turabizana bivuga ngo twagombye gusubira inyuma tugakora teoloji contextualize kuri Afrika teoloji produise umupastori uzi guhangana n'ikibazo cy'ubukene teoloji produise umupastori uzi guhangana n'ikibazo cy'amacakubiri teoloji produise umupastori uzi guhangana n'inzara no kugwingira n'ibindi abantu akabajyana mu ijuru ariko narindimo gusohoza amasezerano nagiranye n'abantu nari nemereye ibiganiro abo kuri Max TV nari nabemereye ikiganiro ejo we wari wasabye n'ijoro bisanga bo nabemereye hari n'abandi nari nemereye ariko kubera ko ejo kugira ngo abantu banamenye ko sinigeze mfungwa sinigeze nanahamagarwa ko nabonye ahantu bashyiraho ifoto ya Murangira hirya hari Antoine hagati harimo amapingu abandi ntabwo rwose inzira ijya muri ribu ntayo nzi nta muntu wo muri ribu wigeze ampamagara bo nta n'icyaha nzi cyagomba kunjyana muri ribu ko buriya ribu guhamagara igiye kukubaza ibyaha wakoze ariko byari bishingiye ku bintu ushobora kuba waravuze yuko ngo ibijyanye n'uburyo hari gushyirwa mu bikorwa ibijyanye no ku rekuze kuba imbaza nk'ikibazo musubize kuko ngira ngo n'uwabanjije mbere yabimbaje ariko nawe ubimbaze nkusubize kuko ngira ngo aba viewers bawe si bamwe na cyangwa wenda ushobora no kuba bamwe si bamwe na Max TV kandi niyo nagusubiza si nkusubiza nkuko nashubije uwo nguwo icya mbere nshaka kubanza kuvuga ntabwo nigeze mpamagarwa muri ribu rwose hari ubwo abantu bavuga ngo buriya bamuteye ubwoba ngo ni ukugira ngo rwose ndarahira Imana nkorera ntabwo nigeze mpamagarwa muri ribu sinigeze njyayo na by the way nabo twiriranywe ejo mu gitondo narabyutse njya kwigisha muri Afurika haguruka kuri Zayoni mvayo njya mu nama aho twari hamwe mu nama bose barambonye ntabwo nigeze nitaho muri ribu kandi ejo hari ku wa mbere icyo kiganiro bavuga cyabaye ku wa gatandatu rero ntabwo naba narafunzwe ku cyumweru kuko no ku cyumweru naho nasengeye i Remera abakristo b'i Remera barambonye navuye i Remera njya gufasha abakristo ba yari Kicukiro mu gikorwa bari bafite nimugoroba nari ndimo kwigisha mu kiriyo cy'umupastori twakoranaga ntabwo nigeze mfungwa nta nubwo nigeze mpamagarwa cyane cyane kuko nshaka no kongeraho ikintu kimwe wenda gikosora abantu bahorana icyo kintu mu mutwe ngo mu Rwanda icyo uvuze cyose uragifungirwa ngo njye mbwira abantu mu Rwanda dufite imipaka ugenderamo ukabuzi ngo nukora ibi ngibi ni ibyaha bihanwa n'amategeko ariko ibindi bitari ibyo ngibyo nta so nukora ibi ngibi ni icyaha bazaguhanira ariko kiriya nta cyaha kirimo rero ibyo ngibyo ndibwira yuko wenda amagambo bavuga ngo navuze ngo yagombaga kumfungisha ubona amagambo navuze ntabwo nzi ko yafungisha umunyarwanda rwose mu kuko ntabwo ari amagambo yo gusenya igihugu nta nubwo nahamagariraga abanyarwanda kwigomeka ku buyobozi nta nicyo nabahamagariraga oya yari amagambo gusa arimo ubukana ibyo byo ndabyemera kuko na nanjye nanasubiyemo ndayumva ndabona ariko ahantu nakozemo amakosa atatu n'uwo nabwiraga mbere nabimubwiye hari amakosa atatu nakoze nemera nta n'ubimpatiye nta n'ubimbaza nta naho nisobanura buriya umuntu uzi ubwenge iyo ushobora kuvuga ibintu biri byo ariko uburyo wabivuze ukaba wakozemo amakosa reka nkwereke amakosa atatu arimo wenda ubwo n'abandi abagukurikira bazabyigiraho ikosa rya mbere nakoze ni ukuvuga
ndi mu maranga mutima menshi kuko nakomeje gusoma makuru insengero 100 mu karere kanaka 330 muri kanaka ibihumbi 4 mu ntari niho bimaze kugera ntawe ni ibintu ko birimo kugenda byiyongera noneho buryo yuri mu pastori ukunda imana ukorera imana ukumva bafunze urusengero ushobora kuzamura amaranga mutima ukabyegereza umutima nkuko abajene basigaye bavuga ukabyegereza umutima ariko ukaba wumvise uruhande rumwe mu buhe buryo ubyegereje umutima nk'umupastori ariko ntabwo ubyegereje umutima watekereje yuko na wa wundi wafunze urusengero afite impamvu ari nazo nasubiye inyuma rero wena ariko biriya iyo uriya mubwira ntekereje cyane haraho nari kugarukiriza uti kubera iki kubera ko biriya byafunze ziriya nsengero ngiyo nagiye mu kiruhuko cy'izabukuru umwaka ushize 2018 nibwo bwa mbere bafunze insengero bamaze kuduha amabwiriza baduha n'igihe cyo kuyashyira mu bikorwa tunajya no kuverifiya icyo gihe nawe pastori twabigiraga mu ruhare tukajya kuverifiya insengero tujyanye n'abantu bo mu murenge no mu karere tukajya kureba ko zujuje ibyasabwaga aho dusanze bitujuje tugatanga raporo zimwe bakazireka bakaziha igihe cyo kurangiza ibyo barimo gukora izindi bakazifunga kugeza igihe zizuzuriza ibyo zisabwa kumva tugeje muri 2024 hari zasubiye mbeze no kuvuga ngo zimwe zarakoze zigejeje hagati ziraparika izindi zubatswe nda hagati aho ngaho nibwo zuzuye zibagirwa kuzuza ibisabwa icyo ngicyo rero kivuga ngo narabanje nkafata umwanya nkabwira ariko ubundi yes nabyumvise navuganye n'abapastori bambwira ko insengero zafunzwe ariko nigeze numva uriya wazifunze kuko icyo ngicyo kirazamo ikosa rya kabiri bibiliya iravuga ngo mwene so nakora icyaha ujye ubanza umushake iyo mvuze icyaha bishobora kuba ikosa yakoze yari gukoreye cyangwa yari kore ubanze umushake aba uyobora urwego rushinzwe amadini rwa RGB Yusta Kayitesi ni muto kuri jyewe mu myaka uretse ko wari umuyobozi ni n'umuntu tuziranye na telefone ye ndayifite nashobora kumuhamagara ariko Yusta byagenze bite ariko ibyo sinabikoze umunyamakuru yampamagaye nihuta bo nihutira kuvuga irya gatatu ari naryo ngira ngo ryaba ribi burya nujya kuvuga ujye uhitamo amagambo ukoresha hari aho rwose nanjye ndabyemera nasubiye inyuma ndiyumva ndavuga ntumva ngiye ndiyizi n'ubundi iyo ndakaye cyangwa iyo mbabaye mbese ibintu nabyegereje umutima nkoresha amagambo aremereye kandi nzi kuyatoranya nk'umwanditsi hari rero natoranyije amagambo aremereye pe aremereye nk'inyundo umuntu ujya kwica isaza agatwara imbunda umuntu ujya kwica umubu agakubita inyundo umuntu wakoresheje igitugu cy'itegeko umuntu nakoresheje amagambo menshi aremereye agera nko kuri atandatu ariyo ayo nasubiye inyuma ndabona ariko aya ngaya yomba ndi poze ntabwo ariyo mba narakoresheje ibyo byo ndabyemera n'undi wese wambaza ubu rero ndabizi bamwe araza kubyumva bavuga ati bamuhamagaye oya ubundi umuntu wese uri wise ufite ubwenge atari ubu ngubwo mu ishuri uretse ko nubwo mu ishuri nabwo ndabufite umuntu wese uri wise iyo wakose ikosa uraryemera iyo wababaje umuntu kubera amagambo wakoresheje urabyemera ukanabisabira n'imbabazi icyo ngicyo cyo rero nta nubwo mbibona nk'ibintu byagombaga kumfungisha icyo rero ribi mpamagara nabwo nari kubabwira nk'ibintu bwiye hawe rwose abantu bo muri ribu niba ibi bintu bihanishwa amategeko muri gacaca abantu bemeraga ibyaha byabo tukababarira reka mbabwire ibyaha nakoze namwe munyongerere ibyanyu mwabonye hanyuma mbisabire imbabazi nitahire cyangwa mumfunge mumbwire iminsi nzamaramo ariko ntabyabayeho ntongera ngo wenda icyo kinakuyeho ngira ngo ayo ni amakosa adafungirwa ariko nabyo twagombye kujya twiga kuvuga cyane cyane iyo ushaje nkanjye umuntu w'umusaza usaza akirakara biri mu byo nsengera
ujya mu kiruko kizabukuru hari impungenge arafite ari hari impungenge abantu bagize ariko twishimire ko wazikuyeho zuko batazigaragaje bumvaga ko kubura pasteli prefera pasteli Antoine Rutayisire mu bikorwa nk'ibyo wagiye uvuga maze iminsi ufasha abantu mu biganiro nk'ibi ngibi utangamo ubutumwa bumva ko ushaka kuba ugiye mu kiruko kizabukuru ku buryo tuzongera kuboneka mu ngira ngo ikenza icyo nuzumva banshyize muri serikeye uzaba ugite wa musaza nigeze gusura umusaza witwa Mpyisi ataritaba Imana yarageje ku myaka 101 musura icyo gihe nsanga aricaye ninjoro ya yifubitse ari ku meza arimo arandika ari muzi ku myaka 101 ati hari ibintu ndimo guhishurirwa nzasiga mbyanditse mu gitabo ubwo rero nange ni igihe nzaba nkiriho nkihumeka nti izo mpungenge ntimuzazigire hari n'ibindi bikorwa ukora inyuma y'amarido nakunze igitabo cyawe cyitwa umugabo umugambi w'imana rero ko tugikora ikiganiro oya nzagushaka ikindi gihe yego kubera ko nange ubwanjye wagisomye nshobora gukorana n'umuntu ikiganiro nkamuha ubuhamya bw'ibyo nasomye nkamuha nka kotinga igitabo kuko nakuyemo ibintu byiza ubwo n'umuntu biboneka hehe Iremera ku Giporoso birahari kuki mutabitanga no mu library nk'ikirezi n'ahandi buriya rero ugiye ngira ikibazo mbo nzi kwandika ibitabo ariko sinzi kubigurisha menye ibintu byo gukurikirana amafaranga byaranyisobye nta so karagaciye mu guzakirira hari buri uzimpamvu ntanabyitaho cyane nuko mfite n'ibindi ubu ngubu natekereje yuko muri ibi bihe by'ubusaza bwanjye ibyo nize ibyo nigishije ndimo ndagenda mbishyira hamwe mu bitabo bitandukanye nk'ubu ndimo ndakora ku bitabo nka bitatu icyarimwe niba atari bine ndangije gukora ikitwa amatorero shingiro kuko dufite genda kumera nk'imiryango remezo amatorero shingiro nk'imbaraga z'itorero icyo narakirangije ndimo ndakora imico y'abayobozi barangiza neza kuburyo abantu benshi barayobora ariko bakarangiza nabi cyo ndi hafi kukirangiza ndimo ndakora kuri leadership genius ubuhanga mu miyoborere bw'abasekuruza bacu cyo ndimo ndagikoraho ndimo ndakora kukuyobora itorero rikura kandi rikora neza urumva nyine mfite imishinga yo kwandika ntabwo nabona iyo kujya kugurisha ibitabo ubwo nuko uzashaka itsinda ribikoraho ariko njyewe by'umwihariko abadukurikiye mbarekomanze igitabo cyitwa umugabo umugambi w'imana by'umwihariko abagabo uzasanga ari igitabo cyiza cyane kirimo inyigisho abagabo bashaka guhinduka kuko udashaka guhinduka ntacyo cyakumarira reka twikomereze ikiganiro ubwo ngubwo hanyuma reka tujye hari igitabo uruvuze uri kwandikaho mpise numva ubwabyo biri muri kontekste y'ibyo turimo kuyobora itorero rikura kandi rikora neza kandi rikora neza amatorero mu Rwanda ari kuba menshi cyane ese ari gukura kanakora neza icyo reka nkihuze n'ikintu aba youtubiste mwampemukiyeho uwenda tuziyunga n'abagenzi bawe ariko se wabikoze hari akantu hari speech ya perezida yo muri 2018 bataruye bayidoma ku byo nari navuze ari nabyo byabyayemo icyo kintu cyo kuvuga ngo Pasteur Rutayisire Antoine yafunzwe yagize gute rwose ntawe ushobora guhangana na perezida ariko reka mpere kuri icyo yavugaga avuga ati ariko izo nsengero bafunze zaramara iba y'amazi zari inganda ziha abanyarwanda akazi ubundi itorero rikura kandi rikora neza rijya mu murongo w'ubwami bw'imana bishaka kuvuga iki ubundi Yesu burya yigisha nusoma neza ntabwo yigeze yigisha ubwami bw'ijuru yigishaga ubwami bw'Imana kandi ubwami bw'Imana ntabwo buba hariya hejuru ahubwo yaravugaga ngo nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru ubwami bwawe buze hano izina ryawe ryubahwe ibyo ushaka bikorwe mu isi kuko bikorwa mu ijuru kubera iki ubundi Imana iri mu muntu yari yaramuremeye kubaho neza kubana neza kumera neza hanyuma icyaha kirabisenya icyo Yesu yaje kugarura rero itorero kugarura ni iyo mibereho myiza ivanze imibereho myiza ubana n'Imana imibereho myiza ubana nawe ubwawe imibereho myiza ubana n'abandi imibereho myiza ubana n'ibidukikije unafite
imibereho myiza mu bigutunga ibyo bintu uko ari bitanu nibyo bigira ubwami bw'Imana rero ubundi itorero ryagombye gukora ibyo ngibyuka aho ugeze hari itorero rikora neza kandi rikura ugasanga hari abantu babanye neza ugasanga hari abantu babayeho neza ugasanga hari abantu batuye neza ugasanga hari abantu mbese ugera ukavuga ngo hano hari ubwami bw'Imana ibyo rero byo rwose binajyanye nibyo twari turimo kuvuga nkuko wavugaga kuko nunareba iyo abantu babayeho neza babana neza bimwe mu bintu bafungiye insengero ntibyabaho izo bafunze kubera ubuyobozi bwabo bufite amacakubiri bunigisha n'amacakubiri izo bafunze kubera ubuyobozi bunyunyuza burya imitungo y'abakristo bubabeshya izo bafunze kubera ko zitagira aho abakristo bihagarika izo bafunze kubera ko zitera urusaku rwinshi iyo ni itegeko mpuzamahanga bigana muri iyo ntuza y'ubwami bw'imana kuko mu bwami bw'imana ugomba kwita kuri ibyo bintu byose rero umunsi insengero zizayoborwa neza ariko icyo gitabo ni nyandika uzambwire tuzagikoraho ikiganiro n'inyisora umunsi twakoze neza tuzagira amatorero ayoborwa neza kuko ibyo birimo kuko byose burya niho bitangirira iteka ryose itorero rizakora neza ariko rifite ubuyobozi bukora neza ariko rizakora neza ari uko n'abo riyobora babona benefit babona inyungu itari yo kuzajya mu ijuru gusa ahubwo babona inyungu yo kwitabwaho kandi mu buryo bwuzuye uzareba burya Yesu yitaga ku bantu mu buryo bwuzuye yarabwirizaga yamara kubwiriza akabwira abigishwa be ariko abo bantu barashonje ntibari bugere iyo bajya mu bagaburi bati ibiryo turabasezerera bajye kwirwariza akabwira toya nimutubure imigati burya natwe dushobora gutubura imigati gute reka nkwereke buriya kuva mu bukene ni urugero nshaka kuguha gusa kuva mu bukene ntabwo umuntu avanwa n'uko afite amafaranga menshi cyane uzi ikintu cyitwa amatsinda yo kwiteza imbere ufashe itorero abafite akazi ukabihorera bakigira mu kazi kabo mu maturo baguha ndavuga ibyo nakoze mu maturo baguha ugakuraho igice gitoya ukakigira provident fund yo kuzamura ba bandi bari hasi bizaza muri icyo gitabo humura kuko ni ibintu nize ndangije ndanabikora mbona birakora amatorero menshi afite ibibanza bigari pe ushobora kubibyaza umusaruro wa musaruro ukazamura rya torero kandi ukagaruka no muri wa Kristo kuko iteka ryose ugomba kugira icyo kintu cyitwa kugaruka mu Kristo kuko buryo torero n'aba Kristo ntabwo ari pastori icyo ngicyo rero cyo nibwira yuko icyo gitabo ni cyiza uzakibona byinshi bizasobanuka ngira ngo icyo gihe nzajya ntwaringa igihugu ndimo kwigisha abantu gukora amatorero akura neza agakora neza reka dusa wenda nko kureba inkurikizi zo gufunga insengero urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rushumikiye uwitwa Pasteur Nsengiyumva Francois umuyobozi w'itorero ADEPR Ngarama mu karere ka Gatsibo uyu nguyu yafashwe arimo gusenga n'abakristu kandi yarafungiwe kubera ko urusengero rutujuje ibyangombwa ariko rete wowe urumva ibyo nibyo njye nita kongera icyaha mu makosa sibyo ubwa mbere wagufungira ryari ikosa kuko ntiwujuje ibisabwa urangije uca inyuma ushyira abakristo muri rwa rusengero rufunze bivuga ngo noneho uciye ku mategeko bibaye icyaha ubwo urumva uzarenganya RIB umuntu wamufungiye aho kugira ngo afate umwanya wo gukosora ibyo wamufungiriye ahubwo akoze ibindi bituma akora ikosa ryiyongera kuri rya kosa bari bakoze kwigomeka ku byemezo by'ubuyobozi ibyo wenda bishobora kutaba kwigomeka wenda ngo bigaragare nka rebellion ariko ni ukwiyaranja ariko kutariko ni ukwiyaranja kutariko ibyo byo rwose ndibwira ko bo icyo nzi ni kimwe ntabwo ngira ngo icyo ntabwo ari icyaha kizamujyana amageragere uretse ko aba hariya ngira ngo ntabwo bajya amageragere abo muri Gatsibo harya bajya hehe bashobora ko bajya ibyumba bajya sinzi gereza bafungirwamo ariko ndumva icyo kitamujyana amageragere we nyuma y'iminsi azasaba imbabazi hanyuma icyo narimbihereyeho ese abapasiteri bo ubwabo
ibiri kubakorerwa barabyumva aha icyo ni ikibazo cyiza buriya dufite ikibazo ahubwo muri leadership kuko akenshi abantu bajya mu nama zivugirwamo ibyo n'abayobozi bakuru ariko kuza ukicaza abantu ukabakundisha nibyo birimo gukorwa ukanabafasha no kubigeraho kuko nibwira ko dufite ikibazo urumva wende uvuza ADPR sibyo uburyo ADPR ikora amafaranga barayazamura akajya kuri headquarters hasi hagasigara make igihe batangiraga gufunga insengero nibwira yuko hari ikintu cyagombye guhinduka ariko ubwo yenda nanone ndatandukiriye ngiye mu bwatsi bw'ibyo ntafitiye imibare neza ariko ubwo ndashingira ku byonzi bidashimikiriye cyane ariko ubundi nka buriya yari yategeko ryabayeho reka nkubwize ukuri ubundi ikintu cyagombaga gukorwa mu matorero yose number one bafunze insengero sibyo niba diyosezi ya Kigali tuvuge wenda agiye kugenda umwangirika no muri diyosezi ya Kigali ikintu cya mbere bishop yagombaga gukora guhamagara abapastori bose mumbwire ni izihe nsengero zacu zifunze zafungiwe iki tugakora inama tukavuga ngo tugiye gukora iki ngo mu minsi 5-10 mbe natwaye report nyijyane kuri RGB mbabwire ngo insengero zose nshinzwe zakosoretse nimudukingurire cyo cyakwihuta cyakoroha kuko hari imbaraga headquarters ifite uriya mu pastor uha satafite hari imbaraga z'imyumvire headquarters ifite uriya mu pastor uha satafite kuko iyi minsi tumaze muri uko gufunga insengero no gusakuza kwanjye nkuko nawoze ndikubwira byampaye no gutekereza icyagombye gukorwa kugira ngo twihutishe iyo system noneho nkana kubwira n'ikindi jyewe nyiri representant legal nka making sure ko insengero zanjye zose nza ari jyewe uzajya uzikorera audit ari jyewe uzajya uzikorera evaluation RGB ntizagaruka iwanjye kubera iki kubera ko tuzaba twabyikoreye ariko ikigaragara bigenda bite ngo badufungire twebwe tutarikoreye isuzuma bivuga ngo bya bintu barabiduhaye turabizi ariko byitendetse hariya hejuru mu tubati ntabwo byamanutse hasi icyo ngicyo rero ni ikintu cyakora niba ingi wakoze ndizera ko bigiye kuzahindura imitekerereze yacu n'imikorere yacu n'imyumvire yacu ku buryo noneho duhinduka abantu koko babafatanya bikorwa ba paritoneri ngiye nkubwiza ukuri atari uko kubeshya ariko ubwo nzabyibwirira yose ariko reka mbivuge hano kugira ngo wenda banabyumve ubundi jyewe uno muri plan najyana mu nkanazitegeka abanyamadini umbwira ute ko tureba muri statistique za UNICEF cyangwa za MINAROC bakatubwira ngo dufite abana bagera kuri 30% b'ingwingire abana bagwingira bate bafite ba nyina na base basengera mu nsengero zacu ibyo rero twagombye kubijyamo tukavuga ngo ntituzongere kubona umuturage urwaye imvunja kandi aturanye n'urusengero ntituzongere kubona umwana ugwingira kandi nyina na se basenga mu bigira ibyanyu ngira ngo ubaye nk'ukomeza ku kibazo nenda gusaba kubaza cyaho amatorero menshi yigisha yuko roho nzima igomba gutura mu mubiri muzima ukibaza ngo ibikorwa bikorwa n'insengero mu by'ukuri bareba ku mubiri muzima cyangwa buri gihe bareba kuri roho nzima gusa ariko na roho nzima erega sinzi yuko inahari burya umubiri utari muzima umubiri utari muzima ntushobora gutura mu roho nzima kiri kurwaye bo nshobora kurwara kansa nshobora kurwara igifu nshobora kurwara diyabete izo ni indwara nshobora kugendana nkarwana nazo ariko burya umuntu ushonje umuntu waraye ubusa uzitegereze 3/4 by'ibyaha dufite muri iki gihugu bishingiye ku bukene nta mukobwa ub'indaya kereka za zindi ziri professionals zimwe zirya abagabo habo nita abasirayi queen sijyaba bisi iryo zina ariko iryo jambo sindikunda cyane kuko umusogosi musireyinga abantu so abo ngabo bashobora kuba babikora nka business kandi bo bafitemo ni ariko nubona za ndaya zimwe
ziteza ibibazo ku muhanda ugiye ukazitega amatwi ko iyo nigeze kugira iyo cyo gukora ibiterane bya zimwe muri zo nzikura mu buraya niba warakurikiye igihe bansezeragaho rwose bamwe bazanye n'abana babo bampa n'ifoto muzo nishimira nayo iyo naganiraga nabo amarira yarazaga nta n'umwe wabaga muwambwiraga ati ibintu ndabikunda yaravuga ati ibi bintu nabitewe n'ubukene ibintu nabitewe n'ubwihebe ibintu nabitewe n'ubuhemu mbyisangamo ariko nta muntu n'umwe so bikubwira ngo ibyaha byinshi abajura ari umujura uretse wenda babandi bakora busheni baba bashaka indonyi hari umujura ujya afatirwa mu cyuho yagiye kwiba kubera ko ari umukire so ibyaha byinshi bitubangamira biva mu bukene so ntabwo rero ushobora kumbwira ngo nimo ndita kuri roho nzima utitaye ku mubiri muzima niyo mpamvu burya Yesu nureba ibitangaza bya Yesu byinshi byari iby'umubiri igitangaza kimwe yakoze cy'umwuka ni ukuzuza abantu umwuka wera nabwo yamaze gusubira mu ijuru ubundi ibitangaza yakoze hano ku isi byose kandi nibyo bigize bitatu bya kane by'ubutumwa bwiza ni ibitangaza byo kugaburira abantu byo guhumura impumyi byo kuzura abapfuye byo ku gutyo umubiri muzima uri buze guturwamo na roho nzima hanyuma rero sinzi niba wenda turi bubyite interpretation mbi y'ijambo ry'imana hari aho bavuga bati bibiliya mu kwigisha bakundisha abantu ubukene kwinjira abantu ubukene akabwira ko hahirwa abakene ko rwose n'iby'ubutunzi hano ku isi ntacyo bivuze icyangombwa ni ubwami bw'ijuru biriya bintu ntabwo ari interpretation mbi kuba ari n'ababyinterprese batyo ngo na Yesu yaravuze ngo hahirwa abakene ariko abakene yavugaga ntabwo ari abakene bo kumufuka oya ntabwo nabona umuntu waraye ubusa ngo mubwire ngo urahirwa kuko waraye ubusa ibyo ntabwo nta mahirwe arimo biranagoye ko umutunzi ngo azagera mu bwami bw'ijuru ariko ibyo bintu mubisoma hehe Yesu yaravuze ngo biragoye ko abiringira ubutunzi bazinjira mu bwami bw'ijuru which is true kuko iyo watangiye kwiringira ubutunzi wumva imana nta kivuze muri bya biganiro bagenzi bawe bagiye bambeshyera bateruye ibice by'ibiganiro bagenda babikorakora barabiterateranya hari aho bavuze ngo navuze ko kera abanyarwanda ngo muri za 94 na 5 na 6 twasengaga none abantu si byo se tumaze kumera neza umuntu agakubwira ati iyo mana muwo muvuga mu n'i Burayi niko bimeze no muri Amerika niko bimeze no muri Aziya niko bimeze iyo abantu bamaze gukira bameze neza rero ibyo Yesu yavuga yaravuga ngo biragoye ko umuntu wiringiye ubutunzi bwe ajya mu bwami bw'ijuru kubera iki ajya akumva ubutunzi bwe bumuhagije si ngombwa kujya gushaka Imana kubera ko nanone twayimwigishije nabi njyewe niyo wanzanira ubutunzi bwose buri ku isi ukabunshyirira kuri konti navuga ahubwo Imana ishimwe ngiye kubuhindukiza ngubakisha ubwami bw'Imana ntabwo nahindura imibereho kubera iki ko nzi ko sinkundira Imana ibyimpa nkunda Imana niyo ntacyo yaba yampaye cyane cyane ko nzi ko nibyo mfite byose niyo ibimpa niyo yabimpaye aho rero niho hari itandukanye izo nyigisho zirimo interpretation ya bibiliya itariyo ibwira abantu ngo nta kibazo mwigumire mu bukene ngo nimugera mu ijuru muzanezerwa ngo iyi si nta byiza muzayibonamo mwavuga noya iyo ndirimbo yewe ntabwo niteguye kuyiririmba nkuko ntari umwe ntabwo ndi umwigisha wawe uvuga ngo ntabwo umuntu wizera Imana ashobora kugira ibibazo ntashobora gukena ariko nta nubwo nzigisha inyigisho ivuga ngo Imana izabakunda kuko mukennye ngo mwibere mu bukene muzajye mu ijuru ya iyo ntabwo ari inyigisho ya Bibiliya hari n'ababikoresha mu nsengero zimwe na zimwe mu guturisha yego bavuga ngo iki hari abakoresha amateori yuko iby'Imana bigomba kuba ari indobanure bityo niyo rwose hari nk'umugani umwe muri Bibiliya w'umukene waje ngo akaturaga udukota tubiri yego bakabikoresha muri konti zivuga ngo wowe ibyo ufite byose mbere na mbere Imana ntabwo igomba kurya utuvungukira igomba kubanza kukazana iby'ibanze ariko ubundi Theo iyo nanone ni inyigisho ya runyunyuzi ubundi Imana yarabyivugiye iravuga ngo ariko ubundi mwebwe ngo mwanture iki ngo nashaka kurya ngo sinagabuze iwanyu ngo kuko inyamaswa zose zo mu ishyamba n'izanyu
ngo ni feza ni zahabu mwabisanze hano ku isi n'ibyanye wowe reka nkwere cyuko bibiliya yigisha Paulo yandikiye Tito arambwira ngo Tito ngo ujye wigisha abantu bacu gukora sivyo ngo kugira ngo bashobore kwitunga none wigikurikira wabona kumubwira ngo kandi bazirikane no gushyigikira umurimo w'Imana so first of all ugomba kubanza ukabitaho bagashobora kwitunga noneho ahubwo inyigisho iba muri byo ngibyo y'ubuyobe nuko abantu bakubwira ngo iyo utanze ibikeya warufite ngo Imana iguha byinshi iyo teori ntabwo iri biblique oya iyo teori ntabwo iri biblique bibiliya yo irabanza ikigisha umuntu gukora noneho ikavuga ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu kuri ya mirimo y'amaboko yanyu munzanire uhishimwe ryitwa icyacumi n'amaturo icyacumi n'amaturo ntabwo ari ibiguzi byo kugira ngo tubone umugisha ahubwo ni ishimwe ryo kwari by'Imana yaduhaye n'uzo urafata umuntu Imana itari yagira ikiha ubu rero abenshi baturisha mbere ni kuvuga ngo urampiturungu usengere Imana izagukora oya nkubwiza kuri Theo yewe rwose iriya nubona no muri byo gufunga insengero yewe ubundi hari imyigishirize twagombye gushyiraho n'abantu bashinzwe intelligence bakayikuraho bene iyo myigishirize imyigishirize izana amacakubiri imyigishirize inyunyuza abantu by the way mu bintu banditse bafungiye insengero nibyo birimo hari rumwe ruri specific bavuze ko bijyanye n'amacakubiri aricyo barufungiye nagandire n'umuntu umwe sinza oya buriya kuri ibyo ntaza gusubira mu bintu byo gukosora no kuvuguruza ubundi burya ntabwo abanyarwanda bagira amacakubiri babibwamo amacakubiri kandi itegeko rihana umunyarwanda ubiba amacakubiri n'ubundi aba banyarwanda bose twababonye barimo amacakubiri sibyo bari barimo amacakubiri 94 bari twari twuzuye ingengabitekerezo y'amacakubiri tugenda tuyihanagura rero no kuri bene urwo rusengero nafata abo bayobozi babi b'amacakubiri ariko noneho nabo nzazana kuko ba bantu basanze bari amarozi rero buriya abanyarwanda twari twarariye amarozi uzarebe n'uno munsi nubwo tumaze imyaka 30 turogora haraba uburozi bwanze kuvamo bagikunza ayo macakubiri bagikunza ibyo bintu by'amoko atafite umumaro bakibifite rero no muri izo nsengero ntaza kugaruka muri bya bintu nakubwiraga ariko noneho ngo ngira ngo ndi karume nshobora kubivuga ntushe ntabwo ntogota mu nda ngira ngo bene nk'aho ngaho umuntu ubwo yafata abayobozi bakoze ayo makosa akabahana noneho byaba ngombwa akabwira abo bakristo abakoreje nabo ngabo ibi bintu mwagiye mwonka twarabigenzuye dusanga ibi bintu mwakoraga sibyo hanyuma nkabaho undi muyobozi bakanamwishakiraho RGB kamwemeza noneho yujuje n'ibyangombwa cyangwa se bakamushopinga bakamuzana akababera umuyobozi erega turacyafite umurongo muremure Theo turacyafite ibintu byinshi byo gukora kuko uwo ngono wafunzwe buryo umujura wafashwe niwe yibye ariko buriya izo nyigisho rero uri kuvuga ubwo mpisengira ikibazo aho ubwo mbona ibyo RGB iri gushingiraho ibyo byo bigoye kubijeje kuko RGB ntekereza ko itajya kureba mu nyigisho hari amatora n'ubuza bwa ngo ibiceri buriya bisakuriza Imana iba ari gutura ibiceri ngo ariko buriya urumva niba RGB ishobora gufunga urusengero kubera ko babonye iyo myigishirize ngira ngo ahubwo habayeho systematic donc uburyo bwimbitse icya mbere bwo kubwira abantu ngo inyigisho zitandukanye abanyarwanda uwo tuzazumva harimo kubiba amacakubiri ashingiye ku moko ku turere no ku kindi kintu ibi bizajya bihanirwa n'amategeko kose kandi mpamya ko muri buri rusengero nta rusengero rutabamo abantu bo muri sisitemu zitandukanye za leta izi nyigisho zinyunyuza abaturage ntituzongere kuzumva ariko
aho ngaho byaba bindigiye no kugorana kuko icyo giye umuntu ashobora no kuriska kujya anafunga nabigishije yuko kubahisha imana ubutunzi bwacu ubwo byaba bigiye guhinduka icyaha ariko cyo ntabwo ari cyaha kwari inyigisho zibivuga muri bibiliya rero nibwira ko hagombye kuba mu kintu cyane reka ngurugero rumwe muri byo kuko nubwo ntari ndi mu rwo rusenge ariko byafashwe video birasakara aho mu pastor mwe bwaga ati upasteri mushumba wanya gomba kugenda mu modoka nziza numva mudakoresha ni imana ku mushumba wanya agenda mu modoka agomba kugenda muri VWT muri Range Rover akabivuga gutyo abandi nabo bakumva ko bagomba gutura kugira ngo baheshe imana icyubahiro mu mushumba wagende muri Range Rover okay reka tubyumve kimwe ngira ngo ibyo abazabigenzura neza bakamenya n'uburyo bagiye ku ibintu bimwe tugiye kubibuza kuko urumva umushumba ugendera muri Range Rover ntabwo ari inyigisho ya bibiliya umwami dukorere we yigenderaga n'amaguru igihe yagiye kugenda yagenze n'indogobe ntabwo yigeze hari n'itegeko ribibuza by the way nuko abantu uriya baba batarabyize byose bibirerega burya abantu benshi ntabwo bayizi neza urabizi imana ivuga ku bayobozi mu gutegeka kwa kabiri igice cya 17 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku wa 20 Imana iravuga ngo nujya kwimika umuyobozi icya mbere azabe uwo mu bwoko bwanyu uwo yari n'umwami nta n'ubwo yari n'umupastori cyangwa umutambyi umutambyi ibyo byari bikomeye kuruta ndaza kubigarukaho icya kabiri uwiteka yatoranije bishaka kuvuga iki harimo ibintu byinshi muvuga umupastori w'umusambanyi pastori w'umujura umupastori ufata abana ku ngufu pastori ukubitana pastori umucamunica kubiruho ngo ntabwo ari muri bene data kuko umukristo hari ibintu bimuranga icyo si kimwe ngo noneho uwo nguwo namara kujya ku ngoma hari ibintu bigera kuri bitatu cyangwa bine yagombaga kwirinda azirinde ntazasubiza ubwoko bwanjye muri Egiputa ngo nibonera amagare n'amafarasi mu yandi magambo ntazanyunyuze ntazakandamize abantu banjye kugira ngo yibonere amagare n'amafarasi mu yandi muri kino giye ko ntitukigendera ku mafarasi ariko VWT burya nayo power yayo ibarwa muri horse power n'amafarasi iyo rero wabonaga umuntu ufite igare rikurwa n'amafarasi ane wamenyaga ko uwo muntu ari nyakubaho none munsi y'umuntu abonye ufite umuntu ufite imodoka ifite amafarasi umunani umenye ko ari somebody urumva rero ntabwo Imana yigeze itwemerera kunyunyuza abantu bayo ngo twibonere status birananditse muri ariko ubona ntabwo yose abantu baba barayisubye rero umuntu apfunuka hano hepfo akaza agafata bibiri atazi na principe zigenga buri rwego agezemo buri hari imiyoborere hari amabwiriza hari amategeko agenga leadership y'Imana nka kiriya gitabo hoze uvuga cy'umugabo umugambi w'Imana kiri revolutionary umugabo umugambi w'Imana ntabwo asa n'umugabo muri culture kimwe n'umuyobozi mu mugambi w'Imana ntabwo asa n'umuyobozi wo tumenyereye ni umuyobozi udatwarwa n'ubutunzi umuyobozi udatwarwa n'irari ry'umubiri umuyobozi udatwarwa n'irari ry'icyubahiro umuyobozi ufite amahame agenderaho kandi atavuguruza ijambo ry'Imana umuyobozi wita kubayobora agashaka inyungu zawo kuruta uko ashaka inyungu ze rero ayo mahame yose ubundi umuntu wagiye kujya mu buyobozi bw'umurimo w'Imana cyangwa n'ubundi buyobozi Imana ishima yagombye kubanza akayamenya hanyuma rero nkurikije ibyo mbwiye kuri cya kindi cy'abize teolojiya ntabwo turi bwirwe tuvuga ngo iri torero cyangwa abanaba ubona mu by'ukuri abayobozi b'amatorero dufite tutarareba no ku byangombwa imigirire yabo n'imikorere yabo niyo abantu basobanukiwe ibya teolojiya reka rero nkubwire oya buriya nubwo nubwo bisabwa ko umupastori agomba kuba yarize teoloji ngewe reka nkubwize ukuri ngewe nize teoloji nkora teze yanjye oya niga masters muri leadership na church growth mbese kuyobora itorero rigakura narihebye pe narihebye kubera ko nayicaye ndavuga ko abantu ko biga teoloji bakarangiza badafite amahame y'imiyoborere iganisha ku gukura kw'itorero rigira umumaro kuko teoloji turimo kwigisha abapastori yafunze insengero zo mu Burayi
kuzira nsengero zose ubona zafunze mu burayi zayorwaga n'abapastori bafite diplome. Hanyuma turagenda duterura ibyo byinshi insengero ziwabo turabizana. Ibyo turimo kwiga. Bivuga iki? Bivuga ngo twagombye gusubira inyuma tugakora teoloji contextualize kuri Afrika. Teoloji produise umupastori uzi guhangana n'ikibazo cy'ubukene. Teoloji produise umupastori uzi guhangana n'ikibazo cy'amacakubiri. Teoloji produise umupastori uzi guhangana n'inzara no kugwingira n'ibindi. Abantu akabajyana mu ijuru ariko bazi no kubaho neza ku isi. Aho ngaho tubafite ikibazo. Njyewe rwose njya mbibwira abantu njyewe ngira umugisha n'izi bintu byakuri kuri mu development mbese kwandika amaprogramu y'amasomo. Ndangije niga teoloji yo gukura ku itorero. Niga na teoloji yo kurera abashumba bakuze itorero. Ku byo nibyo nakoze mu doktora. Iyo ariyo nsubiye inyuma ndabona ni se ko ndimo gusuzuma. Iyo bagiye gusuzuma hariya hasi. Araje biravuga ati uyu mupastor afite diplome ya teoloji bati sawa tik abo nagombye gusubira inyuma nkavuga neza uyu mupastor nubwo afite diplome ya teoloji ari developmental ariko ibyo bizaza nyuma reka tubanze tubone ibya mbere ibyo bindi bizaza kuko ibyo byo umuntu ashobora kubyigisha n'umuntu ubuzi bw'iburayi hari ikintu ndi gusubiramo ijambo ryavuzwe n'umukuru w'igihugu muri 2018 avuga ku buryo hari ibyo tuzanirwa n'ibihugu by'amahanga mese ntekereza kuri wowe uti byaje gute yavuze ku bijyanye n'uburyo mu byo bazana harimo no kuvuga ngo abadasanzwe bashyingiranwa bashyingiranwa yego nibuka ko Anglikane yo mu Rwanda reka mbi precise yego nabandi ba Anglikane bo muri Afrika bishyize hamwe bakanga yuko ibijyanye n'ubutinganyi byakinjira mu itorero ry'Anglikane barabyamagana yego ndavuga nti ningira amahirwe yo kubona nzakikubaza ubona gute uburyo hagenda hatagatifuzwa ndetse no mu matorero amwe namwe ibijyanye n'ubutinganyi bora ni ibintu by'ubutinganyi ndakwereka ukuntu byagenze burya umukene muri bibiliya baravuga ngo umukire ategeka umukene rero ukuntu ubutinganyi bwaje muri Amerika bwarabanje burakura burya ni naho bwakuriye mbere buba Amerika n'Uburayi kuko burya birajyana barangije kuko umukire ategeka umukene twe duhora duteza ibiganza mu icyo gihe ndetse muri 1998 ababishops bacu banga ibyo bintu iki iterabwoba rya mbere babashyizeho gufunga amafaranga yavaga muri Amerika n'ahandi kandi bavuga ati mutwara amafaranga yanyu twe turasigarana imana icyo gihe n'ushaka uzashaka Bishop Corinne umubaze aracyariho niwe wari uyoboye province y'u Rwanda icyo gihe rero bikubwira ngo ikintu abatinganyi bategekesheje ni ubukene bw'abanyafurika kubera ko duhora duteza ikiganza noneho mu gutega ikiganza rwo bati rero ubwo uteza ikiganza ndaguha amafaranga ariko ushyigikire iyi programu yanjye nubwo utabikora ariko werekane yuko unshyigikiye uzareba ibihugu byatangiye kubirwanya bashyiramo amafaranga kugira ngo babisabute kubera iki ni abantu bafite influence ikomeye ku isi bafite amafaranga menshi bakora ibyo bashaka hanyuma rero tugarutse ku byo twavaga by'insengero ubwinshi bwazo n'umusaruro wazo birajyana reka nze no kugira ngo wende bisubirize rimwe nzi ko ibijyanye n'umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda kongera kwiyubaka kw'abanyarwanda byagizwemo uruhare n'amatorero ariko se ubwinshi bwayo nibwo bwatanze umusaruro ku byo twavuga tuti nakomeza akaba menshi bizakomeza binatanga umusaruro oya jyewe ntabwo nagira ikibazo cy'ubwinshi jyewe umpaye bo niyo politiki yo mu Rwanda twigeze kugira igihe abantu bavugaga ngo abaturage benshi ni ikibazo nyuma ya 1994 haza noneho teori nshya ivuga ngo reka dufate abo bantu benshi ahubwo tubahindure asset aho kugira ngo babe ikibazo tubahindure igisubizo ko ntacyo twabikoraho reka tubahindure igisubizo nanjye jyewe ahubwo si uko nabifata ahubwo jyewe nafata ba bandi benshi
kuko si ngombwa ko mbafunga cyangwa ngomba ati ahubwo nkabahindura asset ahubwo nubwo ari benshi nanone ngiye kureba yuko ubwo ari benshi ngiye kubabwira mbategerejeho umusaruro ungana nuko mungana mutaba nka bwa buro bwinshi utagira umusuru ngiye kubategerezaho umusuru kandi byakunda byakunda pe ari ubyo uzabimbaze mu kindi kiganiro ariko ngira ngo ukushyiraho ingamba zibyo unoza niko bamwe bavamo eh icyo ngicyo bikankwereke ukushyiraho ingamba niko bamwe bavamo uko bavamo babandi basigaye baba Kristo bage nuwo warufite urusengero ubu ndaramutse ari umuntu utikomeyeho cyane yareba ahantu handi ajya kandi impano yigakomeza gakora muri uwo murongo kuko buri munsi mbona amatorero arimo gushaka aba pastori hari nawe nabibwiye nkabwo ariko ubundi niwe waragufungiye urusengero wakwiziye nka kujyana kwa bishop bakaguha paruwasi kwa pastori ngo hey ngo tawere sawa ikomereze mu bushomeri bwawe kugeza iyi Imana izaguhera umugisha we ugatangira bundi bushya ariko icyo uvuze ni ukuri uko ingamba zikomera niko hari insengero zizavaho bizaba ari byiza oh ntabwo ugiye nshobora kwishimira ibyago by'undi ngiye iyo umuntu wamufungiye urusengero ntagire ubushobozi bwo kurufungura icyo gihe namugira inama yo gutekereza outside the box gushaka igisubizo cy'ubundi buryo akomeza gakorera Imana nubwo inzira yari yaciyemo itakunze ariko birashoboka ko gukomeza gakorera Imana ukajya ahandi si byose iyo nyito y'abakozi b'Imana hari abajya bayinenga bavuga bati mushaka kuba abakozi b'Imana ariko mugahembwa n'abantu icyo ngicyo cyo ndibwira yuko kuba umukozi w'Imana uhembwa n'abantu Imana yabikemuye muri Bibiliya yaravuze ngo yategetse abayisraheli kamere mu isezerano rya kera yategetse abayisraheli abwira ngo mujye munzanira ibyacumi muze kunshimira ko nabagiriye neza nkabagushiriza imvura nkabaha amahirwe irangije biranditse iravuga ngo ibi byacumi mbihaye abatambyi ngo bajye bankorera umurimo iyo niyo principe dukoreraho ariko bareka ngubwire teo hari nubwo bajya bimbabaze abantu batekereza gutyo ubundi umupastori ufite agaciro aba anashobora no kwitunga si byo njyewe nagiye mu gipastori mfite masters ebyiri ndimo gukorera doktor nta nubwo nayikoreraga mu bintu ubundi doktor mfite muri leadership nshobora no kuyikoresha muri za university zose kuki se ntagiye kujya muri university aho bari kumpemba amafaranga atubutse by the way hanjye nshaka mba naragumye muri Amerika kuko universite nizemo yanansabye no kugumayo ngo mbe umwarimu ndahabwira ntoya yewe naje guhaha ngiye gukomeza mu muhamagaro wanjye wacu kuki se ntagumye rero Imana izantungira hano kuko hari icyo ese ubundi reka nkwe nkuruye ubu dushyizeho tarifu ngiye uze kumbwira nkwe telefone yanjye ubare umubare w'abantu nkorera counseling ku munsi nshyizeho amafaranga avuga nti ushaka ajyaza yishyure mukorere counseling nk'uko aba secular counselors babikora narabyize nkashyiraho tarifu bakajya bampemba nzi neza yuko igihe nabikoraga nkiri umupastori nkurikije umubare w'abantu nakiraga ku munsi nari kujya mbona amafaranga arenze kure cyane ayo paruwasi yampemba mfashe abageni nasezeranije nkanabigisha iyo nshyiraho tarifu mfashe ibiriyo nagiye kwigishamo nabo nagiye guherekeza babashyinguye mfashe bo dukorera Imana tugahembwa ibyo mwahaye Imana ibyo reka tujye tubyumva kimwe hanyuma rero ntabwo wakirengagiza ko hari abashinga amatorero ntabwo mvuze ngo tuvuge ngo ni bakanaka n'abakanaka ariko batekereza cyane ku maturo ndabyemera nshobora no kuba mbizi kukurusha icyo cyo kuko burya ngo utuye mu nzu niho umenye imyenge yose aherereye icyo cyo rero kizakemuka gute kubera ko akenshi ni n'akajagari mpamvu kanazamo
uzaho kizakemukira haraho bajya bavuga oh ya umva teho uhihangane ho gato nkubwire kiriya nicyo kintu gishobora gukemuka umuntu ambwiye ati ndashaka kuca iki kintu ukagica kitarengeje n'umwaka kuko urumva buryo umuntu yakoze mu bintu kandi akabikoramo yarabyize abazi n'uburyo ushobora kubi gufunga amaburo ajegera bega nkwereke kugeza no munsi impamvu abantu bakoresha nabo amafaranga nta system ya accountability ibaho RGB ishinzwe amatorero sibyo ishyizeho system yo kuvuga ngo ke abantu bajye batura amaturo ntakaje mu biganza bya pastor ajye yandikwa pastor bamugenere umushahara uzwi bibe accounted for mu buryo buri ikibazo cyo cyarangiye nta muntu wajya avuga ngo ngo ndashinga itorero nka business icya kabiri ushyizeho system yo kwigisha abantu bagasobanukirwa ko nta muntu ugomba kukunyunyuza ngo aragusabira umugisha ubwo iki uraza ko ibyo ntushobora no kubera no muri Amerika rwo umva nkubwire no muri Amerika buriya muri Amerika ntushobora kubyemera ni igihugu gifite abantu bize ariko bari so garibo abantu bigeze kwiyahura ahitwa wako ntabwo bose bari abantu bize ntugire ngo bari abaturage batize buriya ibintu by'Imana bigira imbaraga zikurura abantu ku buryo nushaka kuba ryashora buriya hari abantu baba televangeliste bagenda mu ndege zabo prive mu mafaranga y'abantu bohereza kuri konti zabo ngo babasengeye bakohereza amafaranga ibyo rero ntuzigera ubuza abantu kubikora ntabwo byoroshye kubuza abantu kubikora hari abajya bavuga ngo ari mvugo yadutse ubu ngo irondo ryivanze n'ibisambo ntagiye bitivanze ariko kuva kera kose na ba Pawulo bandika irondo ryari rivanze n'ibisambo hari abantu Pawulo yanditse na Yuda yarabyanditse na Petero Yuda yanditse atari abantu binjiye rwihereranwa baseseye bameze nk'intaza bameze so igihe cyose irondo ryanye ryivanga n'ibisambo na Yesu rega yarabivuze avuga ngo umubibye yarabibye abibingano ngo bigeje nijoro zitangiye gukura abona harimo urumamfu baravuga ati se ruriya rumamfu turukuremo aravuga ati ni mureke rukurane n'ingano kuko nibimara kwera nibwo tuzaba dushobora gutandukanya urumamfu n'ingano tuzabitandukanya bimaze kwera rero no mu gihe cya Yesu yari abizi yuko irondo rizivanga n'ibisambo so nta gishya kirimo ibi bintu biri gukorwa byo gufunga insengero biracyanakomeje abapasiteri babyitwaremo bate twavuze nk'uriya abapasiteri babyitwaremo bate number 1 babyakire number 2 bahite bashaka ibisubizo kuko ibyinshi birimo gufunga insengero ni ibibazo bishobora gukemuka mu gihe kitarenze ibyumwe uwo bafungiye kubera ko urusengero n'urwe ariko nubwo ari urwe ntabwo yigeze yiga teolojia ntabwo azajya kwiga ngo ahite abona degree ako kanya kandi azumva nashaka uruhagararira wabyize aza kuba agiye kumusumba ahenshi nuko kiriya kibazo kimeze ubwo amaze imyaka itanu yicaye mu burangare imana yaravuze ngo ubwoko bwanjye burarimbuka kubera kubura ubwenge nashaka umuntu ufite ibyo byangombwa aze amwunganire ashaka uwo yizeye byoroshye gutya nta yindi nzira tuzabona kuko itegeko riba ari itegeko ntabwo ryo rizaduhoga reka dusoreze ku kintu cy'uko hari abavuga yuko amadini n'amatorero menshi dufite atari ayacu ari ay'abakoloni bakavuga bati angilikane pasa rutayisire antoine yakuriyemo ntabwongereza ntabwo ugenda kureba muri angilikane nakuriye muri katolike ndavuga gukura mu by'umwuka oya mu by'umwuka nabwo ni bikomeza hanyuma bakavuga bati kiliziya gatolika ntabwo ari yacu ni y'iroma abadivantiste ni itorero ryo muri amerika wenda akenshi ni nk'ayo akunda kuvugwa iryacu ni irihe angilikane wenda avuga nti iryacu ni irihe ni ukubandwa no guterekera simbize ubwo wenda aragenda avuka mu rwanda avukira hano ubwo niba ariyo noneho ubwo itorero riri mu rwanda ni irya rutanga rw'amaboko na wasarongowe nawe umenya atari we ni umuvuzi gakondo urenda kumbwira ko ari ryo itorero ry'u rwanda rihari
reka nkubwire ikintu kimwe reka tuve mu bintu bya bya teori iyo teori yuko amadini araya abakoloni yazanywe yaje muri muvoma mbese mu nkubiri ya independence nibwo hatangiye kuza inyandiko zaba Jomo Kenyatta nabandi bari muri yo muvoma bavugaga ngo umuzungu yaraje asanga dufite ubutaka adupfumbatiza bibiliya atubwira ngo duhumirize turahumiriza duhumuye amaso dusanga dufashe bibiliya ariko ubutaka yamaze kubutwara iyo teori rero yarakwiriye ariko reka nkubwira ikintu kimwe abantu batigeze batekerezaho nubwo ubutumwa bwiza bwazanywe n'abazungu number 1 ubundi ubukristo si idini y'abazungu warubize buri yufashe ubukristo ntabwo bwavukiye muri Europe bwavukiye muri Afrika na Middle East kuko buriya urebye usomye bibiliya ubutaliyani buza mu gihe cy'aba Paulo ariko mu gihe cya Yesu Yesu yahungiye muri Afrika Aburahamu yabaye muri Afrika Mose yabaye muri Afrika n'umugore yarongo yari umunyafurika kazi Yosefu yabaye muri Afrika n'umugore yarongo yari umunyafurika kazi Salomo bavuga ko ngo yaryamanye n'umwami kazi wa Sheba akabyara abafarasha ubu banagiye muri Israel ubu nawe Israel baratuye nabonye hari n'abanyarwanda n'abarundi basigaye bambwira yuko ngo nabo ari ubwoko bwa Dani bwa buriyo muri Afrika uretse ko ari n'umunyarwanda uherutse kumbwira ko ahubwo wari mu muryango wa Yuda arimo arabikora ubushakashatsi nabwiye ntushobora kutazagira icyo ugeraho ariko ubu sinjye nca abantu intege ntegereje ko azampa umusaruro wabyo icyo nenda kukubwira ni iki Bibiliya uyifashe per se kuko ngiye ni nayo nzira nanyuzemo ni nacyo cyangiza umupastori ndiwe uyu munsi uyifashe per se nta bukoroni burimo ukayambura umwambaro w'ubukoroni kuko burereka ngo iki bintu bimwe by'ubukoroni umugabo umwe witwa Bosch yanditse ku bintu by'uburyo ubutumwa babuzanye aravuga ati batuzaniye umuco nyaburayi batuzanira inanga z'abanyaburayi batuzanira amakanzu twambara mu gihe cy'izuba kandi ni imyenda yo mu gihe cy'imbeho iwabo ugasanga umuntu yambaye kasoka y'umukara yarengejeho sapurese y'igitare m'imbere yambaye imishati ifunze icyo kere kikamutwika kamera nk'uri mu muriro utazima ibyo ni ibintu by'inyuma batuzaniye iyo ni idini ntabwo ari ubukristo ubukristo bwa vure nta kanzu zibamo nubwo ikanzu nta kintu ntwara kuko hari nibyo ikemura bimwe na bimwe ariko ntabwo ari itegeko rya bibiliya so hari ibintu batuzaniye yego nange nemera ko byazanywe n'abazungu ariko ntabwo ari content ya bibiliya rero nibwira ko ahubwo uzashaka guhindura ibintu suzafata umwana ari ikintu bayobora ngo ntuzajugunyanye umwana n'amazi wamwuhagiragamo hari ufata ikizima akakivanga n'amazi yanduye byose akamena fata idini uyoze uyuhagire umene umwanda usigarana uruhinja bibiliya rero yo ntabwo ari inzungu bibiliya nta nubwo ari n'inyafurika yewe nta nubwo ari na Middle East bibiliya principe zayo ziri divine abantu bumwe ntibabyemera ariko ugiye ukayisesengura wabibona neza yuko nubwo ifite context yandikiwemo ariko ushobora kuyihuza n'ibyiza ushaka aho uri hose tsongera ngo wenda mu gusoza ikiganiro urugendo wanyuzemo uri mu pasiteri habyo wabonaga kandi abapasiteri ngo biguca intege kumwe tuvuga ngo abo mwe gatukisha bose ukavuga ngo bariya batwambika icyasha umurimo wakora uwo ari wo wose utabasanzemo Yesu yaba yaramaze kugaruka mu gipastori habamo abantu bakora nabi nk'uko harimo benshi bakora neza ugiye mu gisirikare kuko bagira na disipurine ariko nawe ubabamo ugiye noneho mu nzego zindi zo zibanze
aho ho ni nko mu gipastori rero bikubwira ngo mu gipastori hakoramo abantu ntabwo hakoramo abamarayika narabibonye pe umbwira uti hari no wenyambwira abantu nkabwira nuko nanditse icyo gitabo nagaragara ndi rutwitsi ndi rushenyi ntabwo byaho ari byo nanditse amakosa nabonye mu gipastori cyangwa nkayigishaho ngira ngo abantu bakwiheba arahaba nkuko abahane kandi nanjye mfite ma yanjye kugira ngo utaze no kugira ngo ugiye mba nkiritika abandi nanjye niretse nanjye mfite ma yanjye sinahoze nkubwira yo nakoze ejo bundi nabonye amakomantere y'abantu bavuga bati ishyano riraje ribwira u Rwanda kwereza insengero ati umujinya w'Imana muraje mubone abibonye mu makomantere ahantu henshi hatandukanye ariko reka kubwira iteho ibyo byitwa iterabwoba umujinya w'Imana utaramanukiye u Rwanda abantu barengana hari igihe najyaga mbaza Imana nkabona Imana iyo wabonaga abantu bica abantu 10,000 ku munsi ntumanure inkuba ngo bakubite kandi hari mu gihe cy'imvura kuki uzamanuka uno munsi turimo kubwira abantu ngo nibakosore insengero ntabwo bafunze insengero basabye ko insengero zuzuza ibyangombwa yaraga no muri kiriya kiganiro natanze nuko abantu banabyumvise nabi sinigeze nshyigikira ko abantu bakorera mu nsengero zitujuje ibyangombwa sinigeze nshyigikira ko abantu basengera mu myobo nk'inyaga cyangwa mu biti cyangwa mu hantu hadakwiriye ariko gufunga urusengero ntabwo byatubujije gusenga ni mwihutishe gukosora ibyo babasabye tukabanye urusaku rwose icyo ngicyo cyo mureke n'umukristo wese ubyumva ashobora kuvuga ati Antoine yahinduye imvugo no ntabwo nahinduye imvugo ntabwo nahinduye imvugo n'abafunze insengero nazimbwira uwo twaganiraga mbere nti jyewe Houston naramuhamagaye turabiganira nabwira nti wenda uburyo mwabikoze nibwo bwanteye gutogota ariko the what ibyo mwakoze twe twagombaga kuba twaranabyibwira ariko na nyuma yo kubitekereza ndavuga ariko umuntu iyo yakubwiye akongera akakubwira ntukore hanyuma agafata icyemezo kuko biri mu nshingano ze ntabwo twagombye kubigira birebire rwose ntabwo twagombye kubigira birebire ahubwo genda umva aho kugira ngo abakristo bajye muri ibyo bintu byo kurakara byo kwitotomba nimureke duhaguruke turangize ibyo badusabye kuzuza twisubirire gusenga ariko tunamakinge shuwa ko ibyo bitazagaruka kuko rega niyo mifata nk'ubu bavuga umufata nk'ubu urasaza twagumye no kujya tubire ariko yawe umbateho impamvu gero nabishyigikira nuko byose iyo biteranije ni inyungu zacu nk'umurinda nkuba umuntu ntabwo ajya kubaka inzu ye akenshi ndavuga utekereza ko n'umushumba akwiye kuba bitekerezaho ngo ye gushyira umurinda nkuba ku nzu ye oya wenda inzu prive nka ziriya zacu iyo bakoze amashanyarazi bakayakorera miza anteri wenda ushobora gucungira kuri cyo ariko ikintu kizamo abantu benshi byo ni ibindi reka wenda twe kubigarukaho mu bintu byo kuvuga ngo wenda umurinda nkuba iki ahubwo turebe iki kintu cyo kuvuga ngo reka ngo nk'urugero basaba abantu mu mujyi parking zigomba kuba ziri pave zifite amapave none se iyo wubatse iduka ryawe bwite hari ubwo bajya bakwihanganira uzana ibyondo muri kaburimbo siko bimeze nabonye umujyi wa Kigali warigeze gushyiraho ko ahubwo n'abantu banduza umujyi kaburimbo bagomba kujya bowuza rero bikubwira ngo parikingi yo mu cyaro baragubwira ngo parikingi yo mu cyaro yo ntabwo isaba amapave tera pasiparumu kugira ngo ivumbi rijye kujya ritumuka gutera pasiparumu namwe ntimujye mugira ibintu by'ibyondo mu rusengero rero nibwira yuko ibyo badusabye ntibikomeye kandi kubera ko byarangije gukorwa ahubwo twebwe twihutishije kubikosora byatwihutishiriza gusubira gusenga rwose urusaku rukaba rurashize ngewe nta nubwo mbona leta irimo gutoteza amatorero hari n'uwabimbajije mbere icyo gihe ntanga ikiganiro uwo munsi natanzeho uriya yambazaga kiriya kibazo naganiriye na Beura na Pamphile ambwira ati si iri sitotezwa ndabwira ntoya itotezwa ntabwo rizaza rishingiye ku nsengero itotezwa rizaza rishingiye ku myizerere bireba byo gufunga insengero ntabwo bishingiye ku myizerere kuko n'imisigiti yarafunzwe ntabwo ari imyizerere ni imikorere naho dukorera
na hoze kare mvuga kuri ibi by'abafungirwa nk'uyu muri gatsibo akongera bagafungura n'abakristo benshi usanga bavuga ati ibi byara hano ariko ko mu minsi y'imperuka itero ry'Imana rizatotezwa oya reka giye nongere bishimangire sinubwa mbere mvuze sinubwa kabiri sinubwa gatatu gufunga insengero ntabwo ari gutoteza itorero oya kutuzuza ibyangombwa twasabwe no burangare bwacu rero ntabwo umuntu azashyiraho mabwiriza ngo yirengagize bakwibutse ubyirengagize hanyuma nurangiza nibyo navugaga still ndacyabivuga wenda iyo bashaka kutworohereza reka mbyite kutworohereza kutwihanganira bari kutubwira ati tuzaza kubafungira mu byumweru bitatu abo tuzasanga mutarujuje ibingibi byose tuzabafungira icyo burya gene nacyo nashaka kuvuga wenda abantu bashoboraga kubikora muri ubwo buryo ariko babikoze nkuko babikoze ariko ikigaragara umuntu wese ushaka gukora kuko iri tegeko ryo mu bwiza ukuri nanjye nkiri pastori mu kazi ryari rihari 2018 tunubaka twebwe twarishyize mu bikorwa twubaka urusengero rufite soundproof deja mwikubitiro zaje zuzuranye n'urusengero bajya kuduhana permis d'occupation nicyo baragice kinze ibintu by'imiriro ibintu bya rarume ibintu mu mujyi by the way insengero niho badusabaga n'amakamera icyo gihe twabishyizeho turakomplayinga badu permis d'occupation rero muri kino gihe kuba baragarutse kuverifya niba abantu bakibyubahiriza ntabwo ari ishyano ryaguye wenda twaratunguwe nkuko benshi barimo kubivuga ariko nta nubwo twagombaga gutungurwa nuko hari igihe wicara ukaryama barakubwiye ikintu bazakubita inzogera bati tugende uti ndatunguwe ariko twari twarakubwiye reka rero icyo ngicyo ngira ngo tugisoze dutya abakristo bareke gushyiramo umugaga iminsi y'umugaga yararangiye buriya yarangiye umunsi wafunga insengero nanjye narawugize ariko nyuma y'umugaga haza kwicara ugatuza ukavuga ngo ariko ubundi uwakora ibi ngibi urusengero rwongera rugafunguka ngira ngo byumvikanye ariko revera Pastor Antoine Rutayisire ufite ikindi wenda usorezaho twasoza nta kindi usorezaho ngira ngo nicyo nari nshorejeho kibwira abakristo ngo rwose mutuze mukore reka rero nshimire abadukurikiye mbashimire ku bitekerezo n'inyunganizi muzakuduha kugira ngo turusheho kuganira kungurana ibitekerezo mu buryo bwubaka itorero bwubaka igihugu bwubaka na sosiyete abantu bagakomeza koroherana kandi ibintu bikakomeza kugenda neza reka nshimire by'umwihariko Antoine Rutayisire ku mwanya wawe ndabizi ko biba bitoroshye n'inshingano nyinshi ariko kuba niyo bitabangiye bengenyine kuba ibyo bitekerezo mu bidusangiza mu kabisa z'abanyarwanda nta nshingano nyifite ni mu kiruhuko cy'izabukuru inshingano urazifite oya ngiyo babandi babazwe inshingano ubu ngubu mfite abayobozi batatu umwe ni Yesu wibereye mu ijuru undi ni leta y'u Rwanda kuko ngomba kubahiriza amategeko y'igihugu undi ni madamu n'abandi bambaza inshingano kandi umenya na leta y'u Rwanda itambaza nyinshi kuko iyo wageze mu kiruhuko cy'izabukuru ntuba ugisora so ubwo usigara wubahiriza amategeko y'umuhanda n'amahoro y'isuku ni ntuza n'umutekano n'urwenya nawe urabizi ko inshingano zifite kandi nyinshi kuko n'inshingano muri sosiyete social responsibilities no kuza kuganira kuri kamera ibi ntabwo ari inshingano ubona ukuntu njya mbarushya kumbona iyo ari inshingano najya mbuta nirukanka ariko ndagushimiye cyane Imana iguhe umugisha kandi nabo ufasha ndabizi ko bagusabira kenshi kuko no kugira ngo tuganire ngewe rwose n'ubu hari umuntu nabwiye nti wa muntu wambwiye ngo nzamuganirize kuri ibi bintu ngiye kujya kumureba urumva ko no ko umuntu yifuza ko kanaka yagira icyo aganira ku kintu runaka biba bifite ikintu bisobanuye mwakoze cyane